inshuti zanjye muzi ikintu cyanyemeje nkaho nyira bibi twagiye mwese bundi nasi nshaka kubivugaho none ngiye aho bwose wowe warayibonye umva ngiye narumbi hano dukoteze demiri tumwe nore sinye imwe ubuta bajama bifata ntibajye n'icyo gufatisha ahubwo bakada kantu ko kugutera icyaka hawe yageze imbere ntabwo zinyikora ko nundi nacyo ari kumari mana we ngiye narumbi mbega batipe cyakoze hari mabajama I'm going to go to the house. Nyine mwese mujya kwirebera abana. Kuri we ari kimbabaje. Jare cyari kimbabaje n'ikibiri cyanjye nabahaye. Narangiza sinawe ngo nshire inyota. Okay. Tunoves tubiri tumwe. Sisi tubashe kuyanganisha. Ko se nka muti papa fose. Sha nyine arimo gusa nyine mabona nabirenze. Mabona ari ibintu birize kuri ngewe. Okay. Nate wowe nka gushitira musaza ngo mukaje mu kazi. Ngo n'ugomba kuzikina. Sitewa. Cyo kwagenda kunza mu muti pe ufite utwanwa ukuntu mo gutya. Kutuno yunyine sinzi ukuntu twagushitse inzira mwara mubonye ukunda kwamba ishati y'amabara eh shaje nawo yikabisa nyina mutipe nyina se mbona risize yange ariko nyine ntabwo nabitinda okay naho nyina arashimishije ariko rero narimo mvuye ku mutipe ko mukunda cyane ko twatura ko kwa bikitegereza rekareka atazatuna tunyuza mu ishati yamumenyera ntibiba ubwo rero bivuze ngo sibyo ako karimo nawe akamushiturira sawo ariko bitavuze kuzamera kari kwa mupfiriye cyane ubwo mukora ibintu nyine zo uri ntago wamwirukanye ngo umwe kwa namusa anje man to no mujama wanje ake ni yankore mba man tukimwe bya kamera ko man ndibutse iki man ira pati man naye nzi ko nza nkanwa nka tsinda man nka pati nge pati narabasanyuye urumva bakubita byeri arikaga kunwa byeri man agacupa kamwe man agacupa kamwe asarahanuka ko ari umugabo man umva uyashaka kunwa ngaha we batanze bibiri urashaka kunwa amacupa atatu ahubwo mwana na sere no uriya mwana ase ni kuri score uramujya mwapfaga iki eh amurezi mani ni jazz man abarezi ngo ni gaya ariko gusanga aya muraburije ariko nta gahambirwe man ese ngiye kubinsangira inyanya n'inyoni tubi turi cyana banda we ariko imana ikunda abagabe ndege ndege wo kabyara uvuye no kamu yinkiri David I charging turakora shot group ikanze mbagira yo man ni gitano man ndahita nza ngiye yewe eh amahirwe za rimwe mu buzima yerekanze shaka mubuze do nange naba nibuze ubwo wallahi izina ry'Imana ubwo iya bidi ari umuneza ni mbyari wakiwaki izina ry'Imana ahubwo kanze nshake adresi mbega imizigo mana we mani irihangane ikunda abagabo kabisa nshabwo reka nze nshake poroti zose ukuntu zifashe nshake amakuru ndabona nkuzi cyane ntabwo rero twahuriye muri bidi yangira ntabwo rero wajemo cyagenda ndi kumwe nawe inshuti banjye umeze bite se uraho ntagira ngo ari muri hongo ni wo mbandi aha naheza nagira ngo ikiyari imbere kandi yarabishyira ku mwanya uri kuzamuka nawe cyane hepfo kureba eshatu kandi eshatu ndabona atari kuboneka ushobora n'undi kuzamuka ntacyo tuzamuka yameze neza I'm going to go to the house. Of course.
akazi kenshi nyine nanga arandi ari Nyarutarama gikunda nyine aho hari makeya ya gogoro bigenda bikunda nyine kandi nyine nishimiye guhura nawe ya ya nanyine nakubonye kuriya nyine twe turi kwihuta mu bintu byinshi bitandukanye ntabwo nabashije kukuvugisha neza nako nanyine nishimiye kukumenya amazina witwa amazina yanjye nitwa Olga nitwa Olga ya nanyine nitwa ko fiance ariko ibyo ntagatazira n'ubundi banyita Eme bakwita Eme ya nishimiye kumenyana nawe Eme ya nanyine nishimiye kuba wavamo inshuti nziza kabisa of course nawe urabibona nshya ndabibona ahubwo twahera ngawa inshuti ikura ku nzira nyaga numva ariko sogokura tubwiye cyane inshuti ikura ku nzira ndabikunze gusa nyine ndi kubona na couple yanjye nawe yabe reka gente ira fitting numva sogokura kugira ngo inshuti ikura ku nzira ahubwo byabitangaje n'undi makukwetu nawe ukantu ako twara abantu inshuti ntabwo apaka bimwe ko hano umuntu akoresha mwe nanjye mfite ana ya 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 I'm going to go to the house.
buriya nacyo tukazaza tugana nje nitwa Ben. Nacyo nashaka gutembera ariko ndumva hano aho aho twatemberera nacyo. Twanabyiga turi na hano neza twitonze ari ikibazo. Turi nicare aho ngaho ko numva ndushye mu maguru tukaryamira hano neza. Wakoze urugendo rurerure nacyo twabibona wicaye akanya gato. Umva nukuyifunga icyo yansaba cyose nakwemera nkakora kwikoze kuko nubundi ebandi pinda mba ndi naryo nta kibazo mba mfite ebandi niyo yambwiye no gupesa nka pesa kuko emili yose kwa nacyo wose hano ni heza cyane agari cyane ariko uyangane nanazana kugurira n'ibindi bigenzemo neza tu sinzagushishimisha Baba we noneho yandege ndayibonye nari narabuze we tumba ko bigenje noneho uri icyo yansaba cyose niyo yansaba imodoka nayitanga ariko noneho sa ama profile bankiriye uyu mu bengi ibintu biri kuri social media ndumiwe cyakoze ndanezerewe ndumva nabyutse neza baby Zobari nzobe urakira hano hose. Bisu ya sije na kunza polisi. Wangunzi ranzi? Ranzi? Uze ntabwo bari nuza yuko nani natagukunda. Bisu ko ni gute ubona ukuntu ugahita wumva ukora. Ushobora kuba nta nakubonye fisikari nkamukunda ariko yenda hashira iminsi nkageraho nakumenya. Nyine ubu uri nka bwa butipe numva bwigize ubuvuzi bwa hano hanze. I'm going to go to the house.
kwangiye yasohotse mani resisteri wa yeme mani ishaka muri shuri shanye nuri ntago njya cirengana kusukwe nk'ici system nawe uri babiro oya mbona TDP yanjye mbona nane cyo pa andre babies oya nabo ndi babies ase bro warabyibagiye nawe mva nk'ukuntu ndunda bureza kwe kutunye njya kwishaza okay byihanganire biba mugoza macho okay confusion ako mani information nezishaka wala muri uwo muti nka system mani aso wabaye Nini mbona nzagwa mapa se kweli kuburi mbona mfakinga nini Mwaya manu mdago mjumusu Hei, kama kuru Mneza mene Kwa mwara mbeshe, mwana wabite bjao Mwena, ago na kubesha Kukureza, nono uye ni wichi Nuza kumbonera bibiliya uze kungura bibiliya ndashaka kuzansoma bibiliya cyane. Ara mu nzu sinzi mfite zize muri eshatu sose. Ubuze bibiliya. Apo, naye niba ari ibyo ngibyo ndabwo reka nze mitenja no. Mwana wumva banze tega natwe nyumve. Ndagiye. Ariko rwose musubire birakabije. Sibyo? No muri wenda mushiki wawe. Reba ureba ngo kiba kigiye reba. Kiba kigiye. Reba mwiriye mu rugo yambaye neza so ubugiye. Niba nuri umukobwa gose ka musaza wawe mu rugo. Ere mumbirire. Whatever you need, can I give you the bear? Agashati kawe naragasize ku buriri
ewapi mani karakari kuburi na sanze waragaciye mu kwaha no mu mugongo imbeba zarakariye ahubwo meza gashati kanje na telefoni kari ansanga wakajanye kwa kazungu Mbega ninja z'ikigali intare y'umugi ye baba we baransuzuka kanaga suzukuro ako uriya mwihorere nzongira mwinjirire none usanjuka zanje zimwe na te